Nawe kuri kuza ungonga wa kigoryi, kandi ari wowe umbanje. Ahubwo se wowe mbaje kungonga? Ubundi se ugiye he? Aho ngiye se hakureba? Niba hatandeba, ubwo kanikomereza izanjye. Ahubwo wowe umbwira aho ugiye, mbanze nkubwire niba wabonayo n'akazi. Ibyo se birakureba? Akazi se uragafite? Ndi kukureba nkabona ari gushaka akazi. Niba ngashaka se Watse se urakampa? ahubwo nkakurangira akazi? Wese wakirangiye. Wapi, ngiye ahantu ngiye gushaka ibiceri, kandi ahantu ngiye ndi kumva atariho ugiye. Ko ibiceri ugiye kubiterera muri Muri se banki? Mbwira aho ugiye numve niba ariho ngewe ngiye. Njyewe wasanga ngiye no gushaka ikiyede. Sha, uko wowe umeze nta muntu reba amaboko yaragagaye, uri kubona wowe baguha ikiyede. Ayo yagagaye niyo meza azi gukubita ipiki. Ehehe, ubundi wowe ukuntu ndi kukureba, niyo wajya gusaba akazi ko kurera abana, we ntako baguha. Nahise abana nabarera bandeba bakiruka. Ahubwo umva nkubwire, mbwira aho ugiye, ngewe ndakubwira niba uri bubone akazi. Ahubwo wowe mbwira ako kazi Ndi ukandangire. kubona umeze nk'umuntu ushonje kabisa, reba ukuntu wambaye. Gusonza se? Ndi kubona umeze nk'umuntu w'umunyenzara. Gusonza ibyo reka te, ahubwo wowe ndangira ako kazi. Hari n'igihe nyine nashaka ukuntu tubigenza. Ako kazi se ngo kameze gute? Banza umbwire aho ugiye wa mugabo. Njye ngiye hariya imbere, njye. Ariko nizere ko aho ugiye atariho ngiye. Asanga ari naho ngiye. Ahubwo se wowe ugiye? Ubundi ngiye, reka nkubwize ukuri, ahantu ngiye ntabwo nshaka ko hari undi muntu ujyayo. Hajyayo umuntu umwe wonyine. Hakenewe iyo umuntu umwe, kandi nizere ko aho ndi gutekereza atariho wowe uri gutekereza. Muri Illuminati? Wapi. Mu ijuru? Wapi. Ni hehe? Ntabwo hakureba. Kwa shitani? Wapi. Ni hehe? Ubundi ijambo rya mbere wowe nakubwira sibyo? Muri Reka gereza. dusubireyo kuko nta kazi uri bubone. Akazi? Ariko kose ako kazi gakora umuntu umwe ni akana. Ubundi reka nkubwize ukuri, ngewe ngiye gutanga insimburangingo. Tubigenze gute? Ndekera kariya kazi witahire. Nta muntu wigeze yiyahura iwanyu, bariyahuye. Ariko shaka kungaru. Ntumbwire ko aho ngiye nawe ariho ugiye. Niho ngiye nyine. Uravugisha ukuri ko ariho ugiye? Atariho Nose ngiye. uri kubona kariya kazi bakaguha? Kubera iki batakama wowe bakaguhaye? Wowe urwaye kanseri y'igikara. Ubundi ibyo byose uri kumbwira ntabwo bindeba. Ako kazi ni ngiye kagenewe, kanjye kugakora. Urabizi ko bari bukaguhe? Kubera iki batakama? Ntako bari buguhe. Baragahande? Bagaha ngewe, ntabwo uri kubibona se? Ubwo se bakaguha bashingiye ku? Njye nitwa Gahanga, niyo mpamvu ako kazi bari bukampe. Ni Gahanga koko? Ni Gahanga nyine. None abantu bose baba bitwa ba Gahanga. Se ako gahanga kawe nk'ak'ihene niko bari bujye kugurisha? Ubundi ngiye simburana nawe, reka njye kugasaba. Wiki. Se nkawe kuri kuza ubyigana, uri kubona akazi bari bukaguha? Ahubwo se we ubu nyuma yo kubura akazi wagabanyije akavuyo utaza no gukubitirwa? Nka ku gipangu sha, ni akazi uri bubone, ni akazi uri bubone, ngiye bari bugahe. Wambabariye wa mugabo. Ni akazi uri bubone. Ingingo zawe zimeze nk'iz'ibisheke. Wavuye kuri iki gipangu. Wambabariye. Uzi ko ari bosi wanjye. Muganga yarakakwandikiye. Aha ni akazi uri bubone, nushake wigendera. Ndakabona uri butahe kandi urabizi. Wa mugabo, urashaka ko duserera? Duserera tumbaze iki? Ni akazi uri bubone. Ndakabona. Urashaka ko turwana? Turwana. Nawe nagukubita, nagukubita, nakugeraho na black shoe. Basimba n'uvuye kure. Ko numva muri gutonganya ku mupangu hano, bimeze bite? Uyu nguyu ari kuza ateza akavuyo hano. Atarakubeshya. Akazi ni njyewe kagenewe. Uyu niwo mugabo ugira ubujajwa nabonye. By'ubujajwa mubireke, mumbwire ikibazanye, muzanywe n'iki? Njye nari nje gusaba akazi. Akazi kagenda gate? Nari nje gusaba akazi. Wabasobanuriye akazi muje gusaba se? Yego. Bababwiye ko ari ugukora iki? Ko gutanga insimburangingo. Insimburangingo zawe zujuje ubuziranenge, urabizi neza? Yego. Urabona rata uyu nguyu ukuntu aje hano aje no kwiba. Arimo arabeshya, uyu mugabo agira ubujajwa. Hano hakeneye umuntu umwe, kandi ndabona mwaje muri babiri. Akazi ni akanjye rata, ni akanjye. Arakubeshya, ni akanjye. Ni njyewe ugashaka. Nari nahageze mbere. Ariko ubundi si njye sinirirwa nanabura nawe. Genda uhamagare wa mu boss wanyu aze urebe ko atakamba. Ntabwo ejo hansanga. Ceceka. Icyo nkubwira ni kimwe, mwese muvugira rimwe ngo akazi ni akanyu, kandi akazi kagenewe umuntu umwe. Igisubizo mwishakemo igisubizo. Reka, akazi ni akanjye. Gute se Nari wowe yaje kakwanditseho? Ok, genda umuhamagare nari bibaze, barebe umuntu bagaha ari we bagahereza, tujye kwicara dutegereze. Hari ahantu byari bimeze bite? Ari ahantu man byari bikomeye man, ariko nta Ubundi hari n'ibirenze. Babaza iki? Wanyweye amazi? Unywa amazi ku gihe? Eh. Wowe vipi zawe? Yewe mama n'igikoma. Wowe igikoma nicyo nari nkubajije. Amusore. Rega aba uyu nguyu yarabunaze. Ariko wowe ni wowe winywera igikoma, ahubwo ubu nta gikoma. Si ubu ubibona. Ariko nyine mufite udupyiko tuzima. Mwe jibu. Ibintu byose biruzuye. Biruzuye. Eh. Hara nta kibazo. Eh. Ariko ikibazo yo Igikurikiye. Muzabyirengera akagenda. Ese mwese muragakora kandi hakenewe umuntu umwe? Uwo ni we njyewe. Muri mwebwe uwavuganye na boss ninde? Ni njyewe. Okay, ndabona ibyanyu ntabizi, mutangiye no kurwana, ntugumye aho, ndaje. Gira vuba twigendere. A few moments later. Kwambwiye ngo muri guteza akavuyo, bimeze bite? Uyu nguyu urimo aragateza niho. Rekere kurwana, ndabona mutari guhuza, muze njya kugakoresha ikizami. Bo ikizami mugiye gukora cya mbere ni icyo kwerekana igihaha. Mugiye kuzaba mwirukanka, mwongere mugaruke, uratanga undi niwe uraba watsinze. Ntareba, ibyo byo biroroshye, ahubwo uyu nguyu ari kubona yakirukankana nanjye. Kumanuka hano ni akantu kuto. Wowe uri kubona wanjyamo? Wenda wowe wakana. Wowe ntabwo wanjyamo, mwana. Uziteze umuntu aba yarakoze ho. Dutangire igikorwa, uri kumva urimo? Hanze nkwereke. Reka dutangire. Isuzuma rirarangiye, mwese mwatsinze, tujye kureba boss dutangire. Boss, nabonye bose bashoboye, ubu twatangira. Mbo mwatsinze rero, ubwo igisigaye ni ugusoma mukanasinya. Hari aho 500,000 na miliyoni. Nta nubwo nirirwa nsoma, a miliyoni ni hepfo. Aho ngaho kabisa. Miliyoni niyo nkeneye, yakemura ibibazo byanjye. Nawe si? Gusinya gusa, ko nanjye bitewe n'ubukene mfite ndasinya. So nsinya nka miliyoni cyangwa 500,000? Nkeneye 500,000, ni nabyo nashakaga cyane, ariko kubera nshaka amafaranga reka nsinye kuri miliyoni. Yego. Murakoze. Ikintu rero mwasinyiye ni ugutanga amaso n'imitima. Imiki sibyo mwasinyiye. A few moments later. Basi nimutwara ijisho gusa cyangwa mutwara umutima w'ibumoso.